Abatazigira nibareke kwiyahura kuko n'abimana izazibaha. Naho rero naho wararaye koko wararaye nano zindukira umuhiye inkura zizindukira igiti gitondo nkura igitazi mwiriwa Rw'urushaza rugamba rukubona rugazashyamba nyina w'imfizi rimwiri biracuranga inzara nk'inzogera zanya inanyi ibirizo mu y'ibirizi mwiriwe izo ntizarihembe ntizabeko z'amabera ngana ingoma zirakagwira zagurebe we zirimo rudasobanya ingendo zirimo rudasobanya ingendo rutavuga ibinyoma inyama zitashye mu birori ihamagaye murumuna wayo rutarirwana umugayo umugambi zirawugira igira n'urugori rirwana ku rugendo ikirego rudahubwimana kwishyamba urundi n'urw'ababyeyi b'amazi birutera igicuba erega gicanira cy'inka ntugasinzire mushumba ntukarara umuhondo nawe mukobwa usigaye ku ruhimbi ntibihebye marizago dore burya abavandimwe barakurana batakurana barakavunika amaguru iruta uwabo uwawe ahubwo ndamugaya dore ukunda uwawe ndamugana naho uwawe u Rwanda zibonera burya kwagurira biruta kwica gusa guteka imizi bitera ubugabo zazureba indangamirwa zimwe abaganwa bagana zirakukanya amagana abagabo bayikuganira ibigwi n'umubera birori ziri mu musigwa mwiza ziri mu muzengo wa ruhimbi maganje Rwanda rubugure Rwanda rwa Gasabo erega ziri mu intwari ni nyinshi mu Rwanda ziri mu intwari bivugura zirimo na byungu umuyonga yarayishinze u Rwanda rurazirera u Rwanda ruke mu nda niko intwari z'ubu ingendo zigendera bugenda.